katubanziriza mu Baroma 12 no kuri 2 aravuga kandi ndi mwishushanye n'abiki gihe ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya kugira ngo mumenye neza ibyo Imana ishaka ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose amen amen reka twongere dusome Abikorinto ba 2:5 no 17 aravuga ngo umuntu wese iyo ari muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya ibyakera babishize dore byose babihindutse kuba bishya amen amen reka nanjye nshime Imana ho gato amasengesho hanyuma dukomeze Data nyir'imbaraga Mana y'ubushobozi duciye ngufi cyane Data turagushima ku bw'uyu mwanya mwiza uduhaye kugira ngo tuganire ijambo ryawe ubu ni ubutumwa bwiza budakoze isoni imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa ijambo ryawe Data reka rizanire amahoro abaryumva reka rizanire ibyishimo abagaragu bari imbere yawe mu izina rya Kristo rigira ububasha kandi rigira ubushobozi kuko n'ubundi rabusanganywe mu izina rya Yesu ubasha bwawe ntibugaragare buciye mu ijambo ryawe ubushoboze mwibiri byose twatubwiye kurivuga n'abagiye kuryumva urakoze mwambana natwe uyu mwanya mwiza ukomeze kuduha ibihe byiza dukomeze kunezerwa n'ijambo rya muzana rya Kristo umutara rwacu amen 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 urakoze naje mbaha ikaze mwebwe mwese abo turi kumwe ngo mwegere Imana duhana n'umugisha ubundi turashima Imana dushimira abayobozi batugira icyizere mbanje yo niho ki uvuga ndacyari mushasha nubwo nyine twagize iminsi ntabwo ari myinshi cyane ni nk'ukwezi kumwe mutwiyegereje mutwakiriye shimira n'umukozi w'Imana tubana hano Canada Pastor Michel niwe wambwiye ntabwo byo kuri twari tuzi nyine uruga cyangwa se gurupe y'amasengesho niwe wabimbwiye twumva turabishimye kandi natwe turabishigikira kuko dukunda gusenga dukunda n'abantu basenga Imana muratwakira turashima umuyobozi wacu Aimable rero turashima n'uyu mwanya mwiza muduhaye kugira ngo tuvuge ubutumwa cyangwa se tuganire kuko wenda hari abavuga butumwa benshi bahasanzwe n'abayobozi benshi abapasiteri benshi ariko turashima Imana kuguha umwanya mwiza mwaduhaye ngo tuganire Imana ibahe umugisha amen turaganira amagambo atari menshi cyane umwanya nyine turabiza amasaha hari ni wacu namwe iwanya hari bamwe burakeye abandi ni mu ijoro ariko turakoresha umwanya utari munini cyane ariko umwanya mwiza kandi w'agaciro imbere y'Imana kandi umwanya wo kwishima turaganira amagambo tuvuye gusoma nashatse kuko tuganira ijambo rivuga ngo kugira ibitekerezo bizima ibitekerezo bihindutse ibitekerezo by'abantu bazima iryo ni ryo jambo turi kuganira kandi ibitekerezo bitugeza kubutsinzi ibitekerezo bitugeza mu kunesha bitari ibitekerezo gusa bituganisha bigiraho bisigarira ahubwo bigiraho bitugeza no bitukura kugira ibitekerezo bishya ubundi ibitekerezo mazavuga ngo umuntu arasa n'ibitekerezo byo gutekereza ni kuri uriya abantu barebera umuntu mu bitekerezo cyane kuko buri gihe iyo umuntu hari mu mushaka ikintu hari igihe bashaka umuntu bivana n'ibitekerezo bye bakavuga ati uyu muntu afite igitekerezo kizima uyu muntu afite ibitekerezo byatugeza kuri iki ibitekerezo bye bizatwubaka byatwubakira bakabimushakamo cyane cyangwa igitekerezo rero buri ibitekerezo birashobora kubahisha umuntu birashobora no kukugayisha ibitekerezo byo kwicisha ibitekerezo byo gukiza ibitekerezo byo guhesha agaciro cyangwa se bikagutesha agaciro bizana n'ibitekerezo uko utekereza ariko gihuza ubona bamwe kubera igitekerezo kiri muntu niyo hari hariho n'inama ibiganiro wenda inama irashobora kuba yosibira kubera wenda nyanaka atabonetse cyangwa adahari kubera ibitekerezo bamubonamo ibyo bitekerezo bizima bene data nizo mbifuza nk'abakristo b'imana abakozi bakorera imana kugira ibitekerezo imitekerereze mizima ifatika igira aho idukura igira aho ituvana n'aho itugeza bivuye mu gutekereza kuzima
Ibyo ni ijambo turi muganira umwanya utari munini cyane. Ndaza kwifashisha hariho amagambo dusanga muri Bibiliya, amagambo makuru agenda agaragara, hariho n'umukozi w'Imana ubushize arabitubwiye twari mu gihe cya Pasika. Ndaza kwifashisha kugira ngo dukuremo iri jambo ry'ibitekerezo bizima. Hariho igihe cya mbere kivugwa gikuru, ari cyo gihe kizira icyaha. Igihe cyabayeho kizira icyaha, ari cyo gihe dusangamo umugaragu w'Imana Adamu. Kuko umuntu yaremwa yashyizwe muri Edeni, Imana iha umugisha umumama watubwirije ku wa gatatu. Mba ndihenze mu by'ukuri n'aya magambo yavuze kandi yaranubatse yaramfashije. Mu by'ukuri yaganiriye cyo naje nari kumva Imana yashyize ku mutima, ndavuga ngo hari aya magambo ni ubushake bw'Imana kuba nawe ariyo yavuzeho kandi ahandi tutateguriye hamwe, numvaga ariyo naje nzavugaho. Imana imaze kubashira muri Edeni, aho niho hari ababoneye ko habakwiriye babahunga bakiremwa bakihagira. Icyo gihe cyari igihe kizira icyaha, cyari igihe umuntu afite ibitekerezo bizima bitarandura bitaranduzwa. Icyo gihe bibiri katubona ni igihe kizira icyaha, igihe cya Adamu ndetse na Eva babaye aho ngaho mu minsi, iminsi yose bahabaye icyo gihe. Ariko nyuma yaho, kuko Satani ari umwanzi, haza kuba igihe cya kabiri, aricyo gihe bivuga ngo ni igihe cy'icyaha. Tuvuye mu gihe kizira icyaha, igihe kizima, none haba ikindi gihe gikurikira aricyo gihe cy'icyaha. Ni ukuvuga ngo icyaha, inkomoko y'icyaha muri bimwe byazanye icyo cyaha, ni ibitekerezo bibi. Imana itubabarire cyane. Amen. Muri bimwe byazanye inkomoko y'icyaha, byavuye mu bitekerezo bibi kandi ibitekerezo bitari byiza. Rero ibyo bitekerezo nabyo biri hariya, ni igihe Adamu cyangwa se ni igihe Eva yaganiraga n'inzoka ariyo Satani. Eva bibiri zitubwira ngo inzoka yaraje iramubaza, twese mubayeho gute kuri kiriya giti, bene uko nguko, kuki mutarya ziriya mbuto, bene ibyo nibyo ku ijambo ry'Imana bitubwira. Kuko muri Edeni harimo ibiti byose bari babyemerewe kubirya, musibye igiti cyabaga hagati, igiti kimenyesha ikibi n'icyiza, icyo ngicyo cyo nicyo batari bemerewe. Noneho inzoka iraza nko kuko yari gushaka izindi nyamaswa zose uburiganya, kuko n'ubu kuri uburiganya bwa Satani buracyari kandi buracyakomeje uburiganya bwayo. Iraza ikamugore iramubwira ati se harya Imana yarababwiye ngo umunsi mwariye kuri kiriya giti kimenyesha ikibi n'icyiza muzapfa? Ati ni koko, niko yatubwiye. Iramurahira amubwira ati ntabwo muzapfa, ahubwo gupfa gute, ntabwo muzapfa ahubwo Imana aricyo itababwiye yabonye kuko umunsi mwakiriyeho muzasa nayo, muzagira ubwenge, muzasa nk'Imana. Nashatse kubabwira ijambo bene data by'ibitekerezo, nibyo niho turiho cyane. Noneho urumva n'inzoka yamushizemo ibyo bitekerezo, kandi uyu mudamu arabyakira. Hariho amakosa agera kuri atatu cyangwa se kuri ane kubera umwanzi. Ikosa rya mbere umuntu yakoze, ikosa rya mbere ariho umwana w'umuntu yakoze, ni uko yataye umwanya we akaganira n'inzoka. Icyo kintu ni ikintu kibi cyagaragaje icyaha. Ikintu cya mbere ikosa, yafashe umwanya we akawupfusha ubusa aganira n'inzoka. Bene hariho ibintu muri ibi bihe bisa n'inzoka. N'inzoka turi mu gufata tukabiha imyanya tukaganira nabyo, tukaganira nabo, tukabitaho umwanya ufatika wacu wose. Ubu nyine imyanya yo gukora ibyiza yabaye mikeya, ahubwo imyanya yo dupfusha ubusa kubidafatika niyo yabaye myinshi cyane. Ariko ndabasaba ngo bene data, mureke twige kuza tureba imyanya yacu ko turayihaye iki, ko turayikoramo iki, ko turayiganiramo ibiki, ko turayiganiramo n'abasabate. Tutazahakura ibitekerezo bibi cyane bizadusenya bikadusenyera. Rero uyu mudamu kubera uriya mwanya yafashe aganira n'inzoka, yahakuye ibitekerezo bibi, inzoka iramwanduza. Irindi kosa yakoze nanone bityo ntiyumviye umuremyi, kuko Imana yari yababwiye, Imana yari yababwiye ngo muramenye iki giti, ibindi byose murabyemerewe, yari yabashyizeho limite. Ariko nanone kuko ntibumvira umuremyi, ahubwo bumvira ikiremwa ariyo nzoka.
nanone ikindi irindi kosa bakoze nuko bifuje ibiri hanze y'itegeko ry'Imana. Imana ari byo ari abategekeye, hari ibyo Imana ari yarabahaye cyo kimwe natwe muri ibi bihe, hari ibyo Imana yaduhaye, ariko abantu turi mu kubirenza amaso, turi mu kubirenza ibitekerezo, tugasingira ibindi Imana itaduhaye. Bene data, ni byinshi kubera umwanya, ariko hari itegeko, amategeko y'Imana ariho, kandi hari ibyo Imana hari ibyo Imana yaduhaye, kandi ibona ko bizo bidukwiriye. Ariko abantu kubera ibitekerezo bibi bari mu kurenza izaba amaso, bakarenza bakagira ngo bafate ibindi. Ariko nimureke twumvire Imana, kandi twumvire Imana izo yaduhaye arizo twishimira. Nari kuvuga amakosa umuntu yakoze, hanyuma muri ibyo ngibyo aza kuhakura ibitekerezo bibi cyane byamuteye kumvira izo oka ntiyabaka icubashize Imana yabategekeye, abahubwa agenza ikw inzoka yamubwiye imushuka abari urumva n'ibitekerezo bibi inzoka yarashize mu muntu. Aricyo gishaka bidusanga muri mu ijambo ry'Imana, twari tuvuze mu bihe bigera kuri bitandatu cyangwa birindwi. Igihe cya kabiri twari tuvuze ngo ni igihe cy'icyaha, kubera ibitekerezo bibi haguviye mu icyaha. Amen. Kandi icyo gihe ibyo bitekerezo bibi byarakomeje, byatangiriye aho ngaho kuva igihe cya Adamu. Ibitekerezo bibi gusa birakomeza biza kugera habe n'igihe cya Nowa. Hariya mu gitabo cy'Itangiriro kuri gatandatu, muzahasome no kuri gatanu, ngo haravuga ngo Uwiteka ngo abona yuko ngo ingeso z'abantu ngo zari mbi cyane mu isi, kandi ngo kwibwira kose imitima yabo imitima yabo yatekereza ngo kwari kubi gusa. Ni ukuvuga ngo ibitekerezo byari byarahumanye kugeza hariya muri kiriya gitabo, hariya muri kiriya gice cya gatandatu. Ibitekerezo by'abantu gusa ngo byari bihumanye, ntawari kuwibwira icyiza. Ibyo umuntu wese yibwiraga byari bibi, byari bidakwiriye, byari bidafatika. Kugeza bw'Imana yicujije iravuga ngo se niki kure mu muntu, biva kuko biva mu bitekerezo bibi byanduye, byanduzwe n'inzoka, byanduzwe na Satani. Ubwoko bw'Imana, nimureke tugire imitekerezo mizima, imitekerezo Imana yishimira, kuko buriya Imana ikorana n'ibitekerezo. Buriya Imana izikorana n'ibitekerezo, ibitekerezo ariko bizima, bitanduye, bitandujwe. Kuko buriya nibimubona ngo abantu mubarerekwa, buriya muzukuri twebwe twese tumubwira ntawuterekwa, kuko buri muntu wese mu bitekerezo byiwe Imana izihanyuza ijwi ryayo. Nicyo gihe ntawe uzi ukora ikintu kibi mu bitekerezo cyangwa umutima, ureke kumubwira ko ari kibi cyangwa se niko zibyiza, uhita ubimenya bitewe n'iki? Nuko communication, ibitekerezo byawe bikorana n'Imana, ariko ibitekerezo bizima Imana ikorana n'ibitekerezo bizima. Rero mureke tugire ibitekerezo bizima Imana yishimira kandi ikoresha ikorana nabyo. Atwihuse nanone igihe cya gatatu, ni igihe cy'ubutegetsi bw'abantu, aricyo dusanga mu Itangiriro igice cya cumi na rimwe, aricyo uzatangijwe na Nimurode. Ubwo bavugaga ngo bubake inzu y'amatafari ndende ngo bagere ku Mana. Nanone aho naho tujuru turacyari muri bya bitekerezo bibi. Yari igihe cy'imigambi mibi, cyari igihe cyo kwizamura, igihe cyo kwishyira hejuru, igihe cyo kurwanya Imana, igihe cyo kurwanya ubushake bw'Imana kugira ngo bazamuke bagere ku Mana. Tujuru baracyari muri bya bihe, baracyari muri bya migambi n'ibitekerezo bibi. Twihuse, igice cya kane ni igihe cy'amasezerano y'Imana, cyangwa se igihe cy'amasezerano y'abantu, ariyo yatangijwe na Aburahamu ubwo Imana yamubwiraga ngo nave mu gihugu cy'iwabo, hariya mu gice cya cumi na kabiri. Nanone igice cya ikindi gihe cya gatanu ni igihe cy'amategeko, dusanga cyatangijwe na Mose mu gitabo cyo kuva, igihe cy'amategeko. Igihe cya gatandatu aricyo turangirizaho, ni igihe cy'umuntu aricyo cyazanywe na Yesu Kristo, kuko ijambo ry'Imana ryarivuga mu Bagalatiya kane no kuri kane, akavuga ngo igihe gikwiriye gisohoye, ngo Imana yohereza umwana wayo wazawe n'umugore kandi ngo wavutse atwarwa n'amategeko, ngo acungure abatwarwaga nayo, ngo biduheshe guhinduka abana b'Imana. Ikindi gihe cya Yesu Kristo nacyo ni mu bihe bikuru. Iki gihe cya Yesu Kristo, Yesu Kristo yaraje kugira ngo akureho biriya byose, yarazanye izindi mpinduka, yarazanye ubundi bwami butari buriya, atuzaniye ibitekerezo. Rero ijambo twasomye hariya mu Bikorinto ba kabiri igice cya gatanu no kuri cumi na karindwi, havuze ngo umuntu wese iyo ari muri Kristo Yesu ngo aba ari icyaremwe gishya.
aratubwira ngo ibyakera byose ngo babishize ngo dore byose babihindutse kuba bishya. Haleluya, amen. Bene data, kuba muri Yesu. Yesu Kristo yaraje kugira ngo ibintu byose bihinduke, twongere tube bashya, abantu bazima bafatika bari ku rugero rukwiriye mu byo tuvuga, mu byo dukora, mu byo dutekereza, mu byo twibwira, kugira ngo byo byose byongere bihinduke bibe bishya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ijambo twasomye mu Baroma bavuze haruguru azanywa ngo mutange imibiri yanyu bitanu bizima byera bishimwa n'Imana, ariko kwikora kwanyu bukwiriye kandi ngo ndi mwishushanye n'abikigihe, ngo ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya. Ni ukuvuga ngo Yesu Kristo yatuzanye ibindi bishya, kandi ibishya bikurura ibishaje, ya mitekerezo ishaje ya kera, ya mitekerezo yo kutubaha no kutumvira, ya mitekerezo yo kwibwira ibibi bya bindi Imana yabonaga abantu bibwiraga, kugira ngo ibyo byose birangire bizanywe na Yesu. Noneho kugira ngo tube muri Yesu, niko ijambo yavuze ngo umuntu wese iyo ari muri Kristo Yesu wababaye icyaremwe gishya. Imana ishimwe cyane ubwoko bw'Imana. Amen. Turi ibyaremwe bishya. Imana ihimbazwe cyane. Amen. Amen. Turi ibyaremwe bishya, byaremewe gukora ibishya, bihinduka bishya, ibintu byose byacu ubwoko bw'Imana bikwiriye kuba bishya. Ijambo ry'Imana zivuga ngo tube bashya, tumere nk'impinja zivutse vuba. Benuko, ibintu byacu byose bigomba kuba bishya. Duhore turi bashya, twibwire bishyashya, tureke ibintu za kera biriya twavuze. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Imana ishimwe cyane. Amena. Hariya uriya mu mama navuze ngo watubwira ijisho wundi yaratubwiye ngo umuntu amaze gucumura muri Edeni, ngo Imana yaramwiruka, mbese yarahavuye, yamaze gufunga Edeni, ngo Imana yafashe abakerubi barayirinda Edeni, kugira ngo hari umwana w'umuntu hatazongera kugaruka muri Edeni. Imana irongera kandi itekereza kugirira umwana w'umuntu neza, irongera imuremera indi Edeni. Noneho ize kurema Edeni ntiyarema nk'irya ya mbere. Haleluya, bwoko bw'Imana. Haleluya. Imana ituremera indi Edeni ariyo Yesu Kristo. Uwo ni kuko ijambo ryavuze ngo umuntu wese iyo ari muri Kristo, noneho Yesu Kristo niwe Edeni yacu. Imana ntikiturebera muri iriya Edeni ya kera, ahubwo Imana isigaye iturebera muri Yesu. Imana isigaye iturebera muri Yesu, aho niyo Yesu Kristo niwe Edeni yacu wonyine kuri none, niwe Imana ije itureberamo. Kandi Yesu Kristo amaze kuza ikintu yatuzaniye imitekerereze itandukanye n'iya Adamu. Adamu wa mbere yagize ibitekerezo bitari byiza, ariko uyu Adamu wa kabiri ariwe Yesu Kristo yatuzaniye ibitekerezo bishya. Amen. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo nyamara twebwe ngo dufite gutekereza nk'ukwa Kristo. Bene data, niba turi muri Kristo Yesu, nimureke dutekereze nka Kristo, ibitekerezo byacu bihinduke, duhinduke rwose, tugire imitima mishya, tugire ibitekerezo bizima by'abantu bazima, tugire ibitekerezo byagutse, tureke tuve mu bitekerezo bya kera n'imitekerezo ya kera, tugire imitekerezo mishya y'abantu bahindutse bashya, tugire imyumvire mishyashya. Kuko ibyo ni byo bintu bibiri biranga umuntu. Hari ibintu bitandukanye umuntu wa kera n'umuntu wa vuba, cyangwa se n'umuntu wamenye Imana. Kuko umuntu wa kera yagiye arangwa n'imyumvire mibi, yagiye yibwira ibibi, ariko umuntu mushasha wavutse akavuka ubwa kabiri akagera ku musaraba wa Kristo,
akagira ikirenge mu cya Kristo agomba kurangwa n'imitekerereze mizima, agomba kurangwa n'imitekerereze mishya. Twebwe ubwoko bw'Imana dufite gutekereza nko kwa Kristo. Mu by'ukuri muri iki gihe Satani yagiye guhumanya abantu kandi aje kubahumanyahera mu bitekerezo. Satani irema abantu n'ibitekerezo bibi mu mitima, hariho ibihome bikomeye biri mu mitima y'abantu, ibihome bikomeye cyane. Ariko ubwoko bw'Imana, iki ni igihe cyo gusenya izo zose, iyo mitekerezo iri mu mitima y'abantu, abantu bakongera bakagira ibitekerezo bizima bishasha. Ariho ijambo ry'Imana tuba dusoma hariya ryanditswe mu gitabo cy'Abakorinto ba kabiri nanone igice cya cumi, hatubwira amagambo meza. Abakorinto ba kabiri igice cya cumi no kuri gatatu umanutse aho ngaho hazavuga ngo nubwo ngo tugenda dufite mu mubiri w'umuntu ariko twebwe undi turwana mu buryo bw'abantu. Haleluya, twebwe ntitwarose intambara zacu ngo zitameze nk'iz'abantu. Ijambo rikavuga ngo ahubwo ngo imbere y'Imana ngo zigira imbaraga zo gusenya ibihome. Ijambo ry'Imana rifite imbaraga zo gusenya biriya bihome byose biri mu mitima ngo bikabikubita hasi. Rero ngo dukubita hasi mpaka n'ikintu cyose ngo kishyira hejuru kurwanya kumenya Imana. Biriya bitekerezo byose bibi birwanya Imana, kabiriya twasanze hariya muri kiriya gice cya cumi na rimwe ukuntu barwanyije bavuze ngo reka bubake bazamuke bagere aho Imana iba. Urumva ibyo ni ibihome, ni ibitekerezo byo kurwanya Imana. Ariko ijambo ryavuze ngo twebwe ngo dukubita hasi mpaka n'ikintu cyose kishyira hejuru kugira gute kurwanya Imana. Aravuga ngo dufatambira ibitekerezwa byose mu mitima. Haleluya, amen. Dufatambira, dufite ubushobozi bwo gufatambira ibiriya byose bitekerezwa muki mu mitima ngo twarangiza ngo tukabigomorera Kristo. Turi mu bihe by'ibitekerezo bibi by'abantu, ariko uko biri kose ijambo ryatubwiye ngo dufite imbaraga zo gusenya, dufite imbaraga zo gukubita hasi imyumvire mibi yo kurwanya Imana n'ubushake bw'Imana muri iki gihe. Hariho ibihome kuko twabivuze byo kurwanya Imana, hariho ibitekerezo biri mu mitima byo kurwanya abagaragu b'Imana, hariho ibitekerezo bibi byo kurwanya itorero ry'Imana, hariho ibitekerezo bibi byo kurwanya abasenga Imana. Ariko izo zose abubaha Imana n'abari mu ruhande rw'Imana ngo dufite imbaraga zo kubisenya no kubikubita hasi. Amen. Ubwo bushobozi bene data ndabizi neza kutura duhore imbere y'Imana mu by'ukuri tuba dusenga iryo sengesho, kuko ibintu byose buriya bipfira mu bitekerezo. Abo Satani amaze kudutwara biva mu bitekerezo, kuko buriya ntawe uzi ukora ikintu atagitekerejeho. Ibintu byose ikintu cyose umuntu nuko aba yagitekerejeho. Ibyo dukora, ibyo tuvuga kenshi tuba twabitekerejeho biva mu bitekerezo. Rero bigahurana n'igihe Satani yahumanyije ibitekerezo by'abantu nibo baba bari mu gukora ibidakwiriye, byavuye mu bitekerezo bye bisanduye bihumanye. Ariko nimureke twongere tugire ibitekerezo bizima, ibitekerezo by'abantu bazima, kuko ijambo ryatubwiye ngo nyamara twebwe ngo dufite gutekereza nko kwa Kristo. Ijambo rizatubwira ngo abantu baje badutekereza ko turi abakozi b'Imana. Niba kuvuga bavuge bagutekereze kubera ibitekerezo bikurimo, bagutekereze kuko uri umukozi w'Imana, uri umugaragu w'Imana, uri igisonga ceguri w'iby'Imana. Niba kwibwira, ese abantu barimo kudutekerezaho iki bwoko bw'Imana? Aho tutari badutekerezaho iki? Cyo ni ikibazo.
ariko ni mureke tubera abandi bitekerezo bizima kandi natwe ubwacu tugira ibitekerezo bizima ibitekerezo bihindutse ibitekerezo duheshwa n'umusaraba wa Yesu Kristo ibitekerezo bivamo kubaha Imana no kuyumvira duhinduke rwose uko ijambo ryavuze umuntu wese ari muri Kristo Yesu ngo abari icyarimwe gisha ibizakera byose babishize ni mureke kandi ibizakera bibiliya ivuga ibizakera ntabwo ari ibiliya by'igihe cy'ababiligi igihe cy'abakera n'ibiliya byose biriya byose bidakwiriye bidahesha Imana icyubahiro biriya byose twiyambuye umuntu wa kera ukambara undi muntu mushya mureke twiyambura ibitekerezo twiyambura ibibi twiyambura ibituremerera no kwijambura ibivuga twiyambura ibitekerezo bishaje twiyambura maze twambara umuntu mushya twambare n'ubuntu bushya bwoko bw'imana muzi ukuri tujya gusoza ndabasaba kubw'imbabazi z'imana kandi ndabinginga kubw'imbabazi z'imana ngo duhinduke rwose tubwire imitima mishya tubwoko butekereza neza tubwoko bufite ibitekerezo bizima kandi ibitekerezo biduhesha gutsinda ibitekerezo biduhesha gukiranuka no gukomera ibitekerezo biduhesha guhora tugana mu nzira zigana Siyoni ibitekerezo biduhesha gukiranuka no gutunganira Imana Imana izatwishimira kandi Imana izadusura kandi Imana izatuvugisha kandi Imana izatwishimira bivana n'ibitekerezo byacu ijambo ry'Imana ribane namwe kandi ijambo ry'Imana ribane natwe twebwe twese ariko cyane cyane duhinduke rwose tugira imitima mizima kandi tugira ibitekerezo bizima ibitekerezo by'abatsinzi kandi ibitekerezo bizabera b'Imana bubaha Imana kandi bumvira Imana reka dusenge Imana Mana y'amahoro ubwingo bwacu gakiza kacu imbaraga zacu data turagushima kandi turagushimiye kuko uri Imana ikiranuka muri byose urahambaye urakomeye ukora ibyo gukiranuka ibihe byose Mana data ijambo ryawe ryatubwiye ngo tugire ibitekerezo bizima ibitekerezo biduhindura ibitekerezo bitugeza ku nsinzi ibitekerezo biduha gukora no gukomera ibitekerezo bituma dushikama kuri wowe mu izina rya Kristo ibyo byo nsabira ubwoko bwawe burahangaha ndetse n'abatarahangaha mwami Yesu Kristo hari ibitekerezo bibi Satani yahumanije abantu abashyiramo imitekerereze mibi abantu ntibakicibwa ibyiza ahubwo abantu basigaye bibwira ibibi abantu basigaye bavuga ibibi basigaye batekereza ibibi kuko izo nizo biri mu mitima yabo mu izina rya Kristo wera w'Imana ariko ijambo ryawe ryavuze ngo dufite imbaraga n'ubushobozi bwo gukubita hasi mpaka n'ikintu cyose cyishira kurwanya kumenya Imana hari n'ibitekerezo bibi Imana biye birwanya ubushake bwawe gukoreka no gukora izina rya Yesu iyo mitekerereze mibi ya kera iri mu bantu turayisenya mu izina rya Kristo turongera turemera abantu ibitekerezo bizima byagutse bizima bishyitse aho kugira ngo twongere duhagare turi abantu bazima bashikamye muri Yesu Kristo urutare rwacu mwami Imana yacu mwami w'amasezerano Imana y'ukuri n'urukundo wongere ugenderera abawe data wongere ubavubire imvura y'imigisha wongere bishimwe bakuremo ibitekerezo bya kera amaze Imana wongere ubahe ibitekerezo bizima ushima kandi wishimiye ibitekerezo ukoresha kandi ukorana nabyo mu izina rya Kristo wera w'Imana uwiteka Imana nziza kuko kira gihe cyane ngwaranibye mu mitima yabo ubona ngo izo bibwiraga ni ibibi izo nibyo abantu bibwira muri iki gihe data ariko data wera w'Imana turabizi neza ijambo ryawe ngo rigize bibwira kutubwira si ibi ahubwo ni byiza no kugira mu terimo imitima data wereka w'Imana komeza ubane natwe ubushobozi gutekereza ibitekerezo bizima bitugeza ku butsinzi bitugeza hakwiye bitugeza ku masezerano mu izina rya Kristo byo twasezeranye mwami Imana yacu uwiteka we reka tugire ibitekerezo bituma twanga icyaha n'igisa n'icyaha tugire ibitekerezo bituma tuva mu bibi ahubwo dukunda ibyiza dukora ibyiza dutungane dukiranuka ubwo uzaza uzasange dukiranutse uzasanga ibitekerezo byacu mwami bitajagaraye ahubwo bigutegereje kandi bitegerezanyije amatsiko wishurwa kwabera b'Imana n'abana b'umwana w'Imana mwami Yesu ubwo uzaza uzasanga abera bawe bari maso uzasanga abera bawe bibwira ibyiza uzasanga abera bawe bahagaze kandi bashikamye mu kuri ko kumenya no kukwizera reka ijambo ryawe Imana rikomeze kuba muri twebwe riduhindurikire kuko waduhindukiye ubwenge uva ku Mana uwiteka we reka tugire imitekerereze mizima ishyitse abantu bazima bakwiriye kandi bubaha Imana bakubahisha muri zose muzo dukora ibyo tuvuga urakoze Imana kuko abanye natwe ndasabira bene data umugisha utagabanije ngo ube muri bo ubwenge bw'Imana bube muri bo ibihe bidashira ku ba Kristo wera w'Imana reka umuntu n'amahoro no gukiranuka biganze ibihe zose amen amen.